Uri kumureba Sister, amakuru? Ni meza. Urakomeye? Ndakomeye. Natwe twari dukomeyemo gake. Bita abandi. Ubwo ni ingenzi. Eh? Ubwo ni ingenzi. Banyita Uwera. Uwera, Uwera Mukasine ni umukobwa wa Sanisirasi. Isiko ni Sirasi? Oya. Ndakubonye numva ndagukunze. Wanyemerera se ukambira umugore? Umugore kandi? Uzi kugira ngo umugore ari umugore. Dore natwe mu rugo none hirya ho gatoya. Aye. Si amafaranga? Eh, cyane. Si amafaranga? Amafaranga. Kuba nta amafaranga wampa kugira ngo ubere umugore. Cyane nyuma amafaranga se ko katari ikitabuze. Okay. Niba atari ikitabuze rero, aka kanya ugiye kumpa amafaranga. Amafaranga nari nkeneye, hari ibintu nshaka kugura. Urampa amafaranga. Angahe? Nkeneye kugura igitabo. Igitabo? Yego. Igitabo urakizi? Igitabo. Urakizi? Eh. Kimwe cya gisa umutuku. Igisa umutuku. Kiriho nyine n'abantu inyuma ya, urakizi? Nkeneye amafaranga rero yo kukigura. Urumva ushaka angahe? Cyangwa 50,000. 50,000? Yego. 50,000 byonyine? 50,000 ukama ntabwo ari ayo gusa. Hari n'ayandi nshaka. Urumva hari ibindi bintu tugura, dukoraho presentation ku ishuri. Presentation? Ni presentation, ni ibintu bakora ku ishuri bakaguha amanota bitewe n'ukuntu wabikoze. Rero ibyo byo birahenda kurusha aho ngaho. Byo bigura gute? N'100,000. Urayafite kugira ngo ubere umugore? Ushobora ko mubere umugore. Mobera, mobera, ukumobera na Ari hehe? Banza mobera. Urayampa amafaranga? Amafaranga ndayafite cyane. Aba bantu bose ninjye wabatuje. N'aba bantu bose ninjye wabatuje. Nabwirwa n'iki se ko uyafite? Oya, amafaranga se buriya banza presentation. Orororo, mana we! Orororo, na hano, na hano, orororo, orororo. Baba we, yonyine. Genda uyame rero. Tugende mu rugo make.